ndabasuhuje mwese muri ko murakurikira YouTube channel yanje. Amazina nitwa Lise nkuko mubizi, nkaba nkuko nsanzwe mbibabwira ndo mu mama w'abana batandatu, hama tukaba twarimuse tuvuye muri Afrika twimukira UK. Rero nagira ngo mbasangize ubuzima bwo muri kino gihugu. Iyo uri umubyeyi ufite abana barenze umwe biragoye cyane. Ni ukuvuga ngo abantu batekereza kuriya kuntu muhora mubona mu mafilimi abantu babayeho, ukabona ubuzima bumeze neza, abantu bose barishimye, umpingo nyine abantu baba muri paradiso, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze. Kuko nuza gusubira inyuma mu mavideo atangira uraza kubona umuryango dufite, turi umuryango munini. Rero ndakubwiza ukuri, kubura umubyeyi nanjye ubwanjye niga full time, niga muri university, uyu ni umwaka wa mbere. Ndababwiza ukuri biragoye cyane. Akazi kose ni wewe, ni ukuvuga ngo urabyuka mu gitondo gutegura abana. Ikindi kirenzeho, mfite umwana ufite ubumuga bwa autisme. Abantu mwe muzi ubumuga bwa autisme ni mbese bifata abana mu buryo butandukanye. Hari abana bamwe usanga kugira ngo babe stable muri society biragoye cyane, ugasanga ntibashaka kuba hagati muri groupe y'abana benshi. Ibyo byose rero ugasanga biraguye, ugasanga nk'urugero umwana wanjye ntakunda kurya, arya amafuru gusa, akarya numva n'amafuru yonyine urebye. Rero asaba umuhati munini cyane, usaba kumwitaho. Ni ukuvuga ngo ntabwo biba byoroshye, plus urumva hari abandi batanu, ni ubuzima bugoye. Nanjye mba ndi ku ishuri, ndiko mfite ama examen, mfite ama essay ngomba ku submitting on time. Ni ubuzima bugoye cyane, ego kandi nta famiye ubuvuga ngo iri hafi yawe ku buryo uvuga uti nihagira nintinda kuva mu ishuri, hari umuntu uri gukorera abana ku ishuri, byose urebye ari wewe. Yes, so ni ukuvuga ngo ni ubuzima bugoye cyane. Simpora ntekereza neza uburyo abantu benshi iyo bakiri muri Afurika nibaza ko atekereza akavuga ati ubuzima bw'Iburayi ni ubuzima bwiza, ni ubuzima buri relaxe. Oya, ntabwo ariko bimeze. Yego, sinovuga ngo ntabwo ari ubuzima buri relaxe, kuko urakora ubaye ufite imbaraga, ushobora gukora amasaha menshi kandi urumva kubahemba ku isaha, urashobora kuronka amafaranga, ariko n'ubuzima buhora buri stresse, n'ubuzima uhora uhangayitse, uhora wirukanga. Ni ukuvuga ngo urebye kurya kuntu abakarani bakora aho ubonya nyine iwacu aho duturuka, niko natwebwe dukora. Ntujye uruhuka, uguma wirukanga. Ni ukuvuga ngo nje kuri university miss ine, hanyuma kuwa gatanu no kuwa gatandatu nkajya ku kazi. Kuwa mungu rero niwo munsi ku cyumweru, niwo munsi umuntu aba uburonzo wo kugira ngo utunganye uturimo two mu rugo, utunganye iby'abana bari butware ku ishuri, utunganye ama uniformu y'abana, ube wakora mu nzu, kuko umva indwi yose iheze wirukanga. Ntabwo biba byoroshye, ndakubwiza ukuri. Ariko ubaye uri umuntu nawe uba muri Europe, ne urumva icyo ibyo ndiko ndavuga, urabyumva neza uburyo bigoye. Ariko nagira ngo mbamenyeshe neza yuko ubuzima mutekereza ko tubayemo ari ubuzima buri relaxe, ari ubuzima mbese kurya mubona muri filime, ariko ntabwo ariko bimeze. Rero ndabararikira gukora subscribe, nkabararikira ku mukore subscribe, comment and sharing. I really do appreciate. Ego, murakoze cyane kandi mbwira umunsi mwiza. Sawa, tuzasubira gutaha. Bye.